Mumeze mute se? Amakuru? Ah, ega izuba. Mva, hari izuba rikabije. Ariko nyine nagarutse, ko mubona nyine ndi umukunzi wa Tony. Ya, mukomeze mudushyigikire, subscribe, share, comment. Kandi turabakunda murabizi. So right now rero ikintu cyari kinzanye, nari nje nanjye kwihimura. Amaze iminsi ankorera amaprank agatuma ndakara, agatuma mera nabi. Nubwo nyine sha ndi umukobwa utazi kurakara, ntabwo nzi kurakara pe ngo ngire umujinya ukabije nsare nsaragurike byatariwe, ntabyo nzi. Nyine niko nteye. So rero ikintu gihari ni igihe. Uyu munsi nanjye naje nje kumukorera prank. Ikintu gitumye nza kumukorera prank, cyangwa prank ngiye kumukoreraho ngo ni iyihe? Ngiye kumukorera prank yo kumubwira ko nshaka umwana. Eh? Ko agomba kuntera inda tukabyarana, then tukaza kureba reaction yiwe, tukareba ukuntu nawe yitwara. Si ubu waramenyereje kugira kunkora amaprank. So nanjye ndashaka kumutera icyo kibazo, abyibazeho, ndebe ukuntu ari bwitware, ari bugenze gute. Nyine ngiye kumusanana ku buryo ari bumbwire ngo ahasigaye tugende nyigutere. Natabimbwira guys, natabimbwira, ja namwe murabyumva ikiri bubi. Gusa nyine agomba kuyintera. Oya ariko ni prank ntabwo ari byo, kuko ntabwo yayintera. Wumva se yayintera tutarabana? Tugomba kubanza tukabana ubundi akazayintera. Ariko ngomba kubanza nkamutesha umutwe mpaka ambwira ati ngwino tujye mu buriri, sibyo? So rero ubu ngubu ntabwo yari ahari, hari ahantu yari agiye, ariko mu kanya agiye kuza. Noneho mwebwe mubitegereze, mubirebe, muraza kumbwira namwe uko biri bugende. Akoze ubu koko baramutse ambwiye ngo tugende kuko nabigenza gute? Ariko ntacyo ndabizi neza, ntabwo ari bugire. Ndabizi ntabwo yapfa kubyemera. Ariko ndamutesha umutwe. Muvuga ngo ntabwo njya ndakara cyangwa ngo nsare. Umunsi wo ndaje nsare. Mwe gusa muze gukurikirana mubirebe neza. Noneho naza nimbona azanye ibyo kumbwira ngo tugende, nibwo ndi buhite mbireka. Nibwo ndi bubireke, ariko natabizana nyine ubwo namwe murabyumva. Ariko ni ukumutesha umutwe mpaka. Prank yo guterwa inda koko. So rero guys, umva birangoye, ariko ndaje mbimukore. Ndabizi neza nyine ko atabyemera, yewe ndi bunashiremo n'akajeste ko kurwana nawe. Ariko nyine ntabwo ari bubyemere, andusha imbaraga, ntabwo ari bubyemere. Gusa ndaje nkore my best nyine ndebe ko ari bubishabore, sibyo? Ubwo muraza kumfasha. Aha. Ariko buretse araje, araje. Karibu. Uri kujyayo? Uri kujyayo? Banza uze hano. Banza uze hano, urajya mu nzu ariko umaze kunyumva. Ikintu ushaka? Shaka umwana. Iki? Shaka umwana. Shaka umwana? Yego. Ese urugero bave hehe? Abandi babakura he? Barababyara. Nuko rero. Nanjye ndashaka kumubyara. Ushaka kumubyara? Ese uri kujya hehe? Yavuze ko nawe ibintu wabigize seri. Ninde ushaka kugira inama? Ninde wakugira inama ngo Uwuhe? Si njyewe nshaka umwana. Nshaka ko tugenda tukaryamana ukantera inda. Ngo iki? Aho tugenda tukaryamana ukantera inda. Kandi njyewe ndi serious, ntabwo ndi guseka. Ariko bana gase basi nkura ku zuba. Ndagukura banza uve hano ubyemeye ko tugiye kugira guhura njye nawe. Uri seriye? Seriye. Uri seriye? Cyane. Rwose aka kanya ibintu twaganira byibagiwe. Ntabyo kuganira. Ibintu twaganiriye urabyibagiwe. Icyo nkubwiye cyonyine, ndashaka umwana. Mbese uragira ngo tubyarane kandi tutarakora ubukwe? Ubukwe si ubukwe ni iki? Ubukwe si ukujya n'ubundi tuzaba tubukora niba umwana ahari. Ariko noneho ngira ngo watewe n'abazimu. Shaka umwana. Urajya ngwino hano. I'm serious, ngwino hano. None se ko atari buboneke biragenda bite? Niki kiri bubuze kuboneka umwana? Nk'uko ibyo twiyemeje bitaragerwaho. Twasezeranye yuko tuzabyarana twabana. Ayo masezerano njye nayasenye. Ubyemerera mama wawe. None wagira bigende bite? Ayo masezerano njye nayasenye. Kugira ngo tubyare. Ntabwo bikunda. Birakunda. Uyiteye nabi. Kandi kamubwire se. Shaka umwana. Kandi I'm serious. Nawe noneho niba ari ninde wakugaburiye saa sita? Saa sita wariye ibiki? Baby, ndashaka umwana. Saa sita wariye iki? Shaka umwana. Genda ahubwo umuntu. Mbabarira, mbabarira, mbabarira. Umwana wawe. Mbabarira. Tugenda n'umwana. Ndabyanze. Gute ushaka gutwita tutarakora ubukwe? Ariko ubukwe si ukujya kwerekana, si ukujya kwereka ababyeyi. None tubyaye tukazaba twerekana ubwo bukwe nyuma hari icyo bitwaye. Tubyaye nyuma y'ubukwe se bitwaye? Ubu njye ndashaka mbere. Ntabwo bikunda. Kubera iki bidakunda? Ni isezerano twahaye mama wawe. Birakunda. Twarihaye mama wawe. Mama kuba twarayimuhaye ntabwo bivuze ko rero mu gihe nshaka umwana ntagomba kumubyara. Ubwo rero ushaka. Mama niwe uzajya kugeza icyane. Ushaka aho umukura. Ngo njye gushaka undi muntu. Shaka aho umukura nyine, ntabwo nakwica isezerano nahaye mama wanjye. Kandi biruka mubwe ndashaka umwana. Ase ntuzigeze nako ntunga intoki. Nta ngombwa ngo nawe ukubita ariko dore kujya ngwino tubanze tubyemeze. Wanditse. Bana tubanze tubyemezanye njye ndashaka umwana. Nose ibyo twemezanyije ubu ngubu birakunda. Nawe ubu njye ndabishaka nshaka umwana. Ntabwo bikunda rero. Niba amafaranga y'ubukwe ataraboneka ubwo hakeneye umwana nyine. Wategereje. Mwana ntagasaba ubukwe. Wategereje. Ndashaka umwana. Nta byo gutegereza, nta by'iki. Shaka umwana. Noneho ese ninde wakugaburiye saa sita? Wariye ibiki? Ibiryo bisanzwe ariko ndashaka umwana. Urabona umwana wo kurira izuba atari mwiza. Ngwino ahubwo tugende. Ntabwo bikunda. Niba ari ibyo uzanye reka nisubirire aho mvuye. Urajya he? Urajya. Uri seriye? Uri seriye? Uzi ko ari ubwa mbere nkubonye uri seriye bigeze aho? Uri seriye zirakoye ntabwo ujya uba seriye. Winkunyukubitijwe. Tugende ujye kumuha umwana. Abo noneho nagorwa n'ukuri kw'Imana, nagorwa naruha. Ntabwo bikunda. Ni iki se ariko kidakunda? Ntabwo isezerano twahaye mama wawe twarirengaho. Kandi ikindi nawe urimo urirengagiza byose. Ibintu twaganiriyeho umusibe ejo. Ndeka ndashaka umwana. Umusibe ejo. Niyo yaba ari uyu munsi mu gitondo. Shaka umwana. Ntabwo bikunda rero. Ihangane n'ubundi tuzabana, ihangane. Birakunda. None se ubundi ninde wakugira inama? Ninde wakubwiye ko noneho ukeneye kubyara? Bakubwiye ngo urakuze cyane noneho. Oya. Ugiye gusaza utabyaye. None se nyine nshaka umwana. Ntabwo bikunda. Be nzishaka umwana kandi bikomeza kumvugisha menshi. Igihe cyo kumuha umwana. Shaka aho umukura rero. Babe, Shaka aho umukura. Shaka aho umukura. Shaka aho umukura niba ari njye nawe dukundana kuki najya kumushakisha ahandi? Mbabara winira stress ibyo twaganiriye. Niba njye nawe dukundana kuki ushaka ko njya kumushakisha ahandi? Nyine ibyo twavuganye ejo bundi urabizi. Okay, dutandukane basi njye kwishakira undi. None. Ariko uri serious? Dutandukane? Cyane. Byarutwa. Urumva ushaka ko dutandukana? Nshaka umwana, ntabwo ushaka ko dutandukana. Wakihanganye ibintu twavuganye ejo bundi subize. Ibyo twavugishije mama wawe kuri telefone subize. Waetse kunyibutsa ibyo unyibutsa nta na kimwe nibagiwe. Nose ubu aka kanya byose ndabyibuka ariko nose kuki ubirenzeho? Kuki ubirenzeho? Kuki ushaka umwana vuba vuba byihuse wabaye? Kuki ushaka umwana vuba vuba mu buryo mva hasi ko utabimbwiye? Kumvugisha menshi nshaka umwana. Ubu nibwo mushatse. Niba kare nta mushaka gake. Ubwo nabyo birashira rero. Ntabwo birashira, ntabwo birashira umaze kumuntera. Ntabwo bikunda. Sawa, nawe rero break up. Kubera ko naguteye. None n'abakobwa barasarishije. Kubera ko uri ushaka ko nguterera. Urayishakira urimo urayisabira. Shaka umwana. Ese wabaye iki? Watewe n'abaye bazimu. Kandi nshaka umwana. Watewe n'abaye bazimu. Wetse kumvangira nshaka umwana. Ntabwo bikunda noneho. Umwana uramuha. Ntabwo bibukunda. No. Ntabwo bikunda. Tugenda ujye kuba umwana. Watuje umwana w'aka kanya uramushakira. Ndatuza ariko umaze kuba umwana. Uramushakira iki? Niyo nshaka gutwita nkabona nanjye natwise nk'abandi bagore bose nagiye kubyara umwana ari kudusekera tumujyana mu ishuri. Tugende rero umwana. None se wakihanganye tukabanza tugakora ubukwe? Bose ubukwe buzabuza. Ubukwe buzabuza. Ubukwe nibwo buri ngombwa cyane kurusha uko njye nawe twakabaye. Ntabwo bikunda rero. Aka kanya ntabwo bikunda. Ubwo turashaka ikindi cyo gukora. Nishakira abandi nyine banyohereje. Ubwo nubashaka nyine ubwo uzagenda ugumane nabo. Hari icyo se? Nta kibazo. Gutunyima icyo nshaka kandi njye ndinoza. Ntagende ubashake. Vayo hano. Babe. Genda ubashake nyine. Nakubwiye ko nshaka umwana. Ntabwo bikunda. Genda ushaka ushaka baguha. Niba umushaka byihutirwa wanjye ntabwo aza vuba. Ntabwo utera inda se? Ntabwo bamufatiraho. Ntabwo utera inda? Ntabwo bamufatiraho nyine. Ku buryo ushobora kumbwira ati uko witsamuye ndashaka umwana, uko witsamuye ndashaka umwana, ibibazo ibyo ni ibi. Mbikubwiye kangahe? Si ubwa mbere. Si ubwa mbere. N'ubundi n'izindi nshuro zizaza. Niba utinyutse kubimbwira mu masaha abiri mvuye aha, n'izindi nshuro zizaza. Babe, shaka umwana. Sibyo? Tutavugana byinshi, tudashwana, shaka umwana. Ntabwo bikunda shiri wanjye, ntabwo bikunda. Wari wabona aho mberamo? Nose ugiye kunkubita? Ugiye kunkubita? Ariko noneho ntaruha. Uyu ashaka kumfata ku ngufu noneho. Ndahamagara RIB. Ndahamagara RIB. RIB se baramutse baje bakareba bari bari nde wagize. Urimo urashaka kumfata ku ngufu. Baby ngwino. Ese Pipi wanditse? Ibintu by'ukumwa. Ariko rata urashekeje. Ese wanditse? Ese Pipi wanditse? Ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Kuki utajya ubasha kurinda isezerano ryawe? Nta by'isezerano aho ngaho. Abandi barimo baragira batwara abana ku ishuri, njye nako nzatwara. Wisekera kandi tugende. Arimo aratwara abana ku ishuri, nawe urimo uramukerereza. Nanjye ndashaka umwana ari gutinda kujya ku ishuri. Baby, tugende kandi. Umwana barimo aratinda I'm kujya serious, umwana wanjye ari gutinda Ntabwo kwiga. bikunda shiri, ntabwo bikunda. Tugende kandi. Ntabwo bikunda, urashekeje. Ese uko ndeba ushega nabi, ko ushega nabi? Tugende ujye kubyina. Sawa, uza nkubizi ko nta mbaraga nifitiye wakaje. Ushega nabi. Uyu mwana ntajya kuza, azaza afite amahane. Tugende. Oya, ubu ntabwo bikunda bibi, ahubwo ngwino nkubwire ikintu nari nje kubwira. Ubanza untere inda hanyuma umenye kukimbwira. Ko ntabwo wakimbwira ubu ngubu utabanje Umva nyine nkubwire. Reka, sibyo? Tugende untere. Basi reka tuze kubanza tubisabe mama wawe. Natwemerera kuba yakwihangana kubona utwise utarakora ubukwe, kuko erega nawe aba ashaka ibirori. Wanditse kwineza mbibona. Tugende ujye kugira. Wandika. Baya ariko. Bebe, winjagaraza, mbabarira, mbabarira, winjagaraza rwose, mbabarira, genda. Ngaho. Yewe. Urananiye ka nkwihorere. Ngwino tugende tujye mu nzu. Urananiye ka nkwihorere. Guys, yananiye. Dore hari plank.